natwe uyu munsi twaje gushimira Imana ko yaduhaye ikintu cy'ingenzi kiruta ibindi byose, aricyo cyuko turiho turi bazima uyu munsi. Ibindi bintu byose tugeraho, yaba ari amashuri twiga, yaba ari akazi dukora, yaba ari ubutunzi dufite, yaba ari icyubahiro, yaba ari ukwamamara mu isi, byose tubigeraho kuko turi bazima. Turashimira Imana ko u Rwanda rufite amahoro n'umutekano bisesuye mu gihugu hose. Dushima Imana aho tuvanye n'aho tugereje, dukomeza kwihanga amaso no kureba imbere ku byo igifitiye byiza mu migambi y'igihugu cyacu. Turanashimira kandi ubuyobozi bwiza Imana yaduhaye burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Reka tunishimire ubumwe bwagaragaye muri uku guterana kwacu no muri iki gikorwa. Ni byiza, biranejeje kubona amatorero, amadini na kiliziya dukoranira hamwe muri Rwanda Shima Imana. Turaje abo wakenyuruye ibigunira ukadukenyeza amashimwe. Turaje ntabwo urubyiruko rwubaka igihugu ari urunywa ibiyobyabwenge, ntabwo urubyiruko rwubaka igihugu ari urusinda. Reka da, niyo mpamvu gukiranuka niko kuzashyira u Rwanda hejuru, kwirinda ibyaha niko kuzashyira u Rwanda hejuru, kuko gukiranirwa gukoze isoni amahanga yose. Ariko nanone nta muntu n'umwe ubasha kwikiza ibyaha. Niyo wakumva uri umusinzi, ntabwo nguciriye witeka. Ubwire inshuti yanjye, nta muntu n'umwe wikiza ibyaha, ahubwo nicyo cyatumye Bibiliya ivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi witeka, ahubwo yamutumye ngo bazamwizera bose bazakizwe nawe. Mu izina rya nyakubahwa Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, nishimiye kwifatanya namwe muri iki gikorwa cyiza mwateguye cyo gushima Imana. Guverinoma y'u Rwanda rero irashima abagize bose uruhare mu gutegura iki giterane cyaduhurije hano uyu munsi kugira ngo dushimire Imana ku ntambwe igihugu cyacu kigezeho cyiyubaka. Rwanda Shima Imana, Rwanda Shima Imana ihoraho, yakugiriye neza, yaguhaye ubuzima. Turavuga ngo u Rwanda mu biganza byawe